natekereje ndumva ko gaze vize yo gwanza kwanza kugira abacyaba bagira isuku baguba niyo vize yo gwanda natekereje muri gaze aho hasa umutaye munini nzogerageza. Avantage no kujya mu bandi bakora kokosha moko yawe kamenya hajya rero commande kwaje turaje mu marketing ariko simutwaragaze mu cyaro yigura abandi nta mafaranga ariyo.